Tuze guhura. Kamiri we. Kamiri. Sawa. Nope. Komera komera. Amari Kamiri. Komera komera. Amaramba. Urakomeye. Yewe ndakomeye. Iminsi myinshi ushaka. Yewe ni myinshi pe. Umaze kuba igisorera. Ubona warabaye nyakubahwa wowe. Ibijumba by'umukecuru byarahabye. Ubuzima bwaranze. Ubu nawe uri muri aka karere wakageze. Nakagezemo narakaye. Ubu si ya mishinga yawe yakuzanye y'ubujura mwana. Kujya kwiba narabiretse. Ko naribye bamvumbika intoki ubu ntanabikora. Ubu rero hano ngaha akarere kagakina. Gato. Bahita bagira. Oya nanjye ntabwo nabikora pe, ahubwo se ndi kubona umeze neza aho gusiga gukora iki? Araryoshye. Hari uruganda nkoramo hariya hepfo. Hari raporo nari mvuyemo ubu ngubu nyine niyo ahantu nari ngiye guhura n'umubosi haruguru njyanye uturaporo. Abagashize. Rwa ruganda rw'inzu ndende nabonye ari ahepfo. Aho ngaho nimwe mu nkuru. Yega yewega. Rero uragana ko ndi kubona uri kwerekeza iyi nyine nakara ko umubosi nyine yarandangiye aha hepfo. Noneho rero ngende ndi kwihuta hari utuntu ngiyemo hano ruguru, ubwo tuzasubira nitwajya nzakurangira mu rugo unsure sha. Nta kibazo ariko se bosi ndi kubona bameze neza wabumaye n'ijana da wenda ry'umunsi. Kwa mwana we amafaranga se sha uko yabuze. Wenda wabona umeze neza ntabwo wayabura. Amafaranga yarabuze wa mwana. Oya we ntabwo wayabura da, umunyaruganda se. Wenda urapfa kuma nako umunsi nta kibazo. Turakoze ngaho turi kumwe. Sawa sha. Yego yego. Sha wa mwana uzashorara. Se amagare mu rugo. Birashoboka fone ndayitaye. Madame ndebera ko fone nayisize aho ngaho ku meza ndi kubona nyibuze. Mana yanjye mana we yewe umuzigo. Hakundi ikibazo ni kimwe kimwe. Amaheru yanze kuvamo ubundi se bwo ndakimaze iki? Nta muntu ugura ibyuma nanone ndi kubona ngo nyimugurishe nyihere make, ariko se ubundi nibakimfatana hakijuye nibakimfatana biraba ibibazo. Ariko kanze ndareba uburyo niyeranje, ariko ni umuzigo mw'abanyarwanda. Kwire bajyana imiruwa n'agaheri mfite ndagazwe. Mukomere cyane mensiye. Umeze neza ariko. Umeze neza mwana. Ndakubona ni wowe ugura ibyuma pe. Ni wowe ndakubonye mise nkwibwira. Mwana izuba riraryanze. Ndabona ugiye hano ruguru Daniel. Bambwiye ko hariho dukoresha. Umungungu ufite. Kikubye ibyo ngibyo byose ugiye kureba. Reka nkwereke iki cyuma cyo mfite kiratandukanye, sibyo? Igitekerezo cyose kizamo. Niba uri iwawe mu rugo ugatekereza kurya ibiryo bizamo. Waba uri muri dushe urumva, waba uri muri dushe ugatekereza gukaraba amazi ariza. Harimo n'ibindi bintu baho niba ari baho niba ari baho. Hari ibintu njya numva ariko ngo bya YouTube ngo butubi ni butubi ni butubi. Nanjye iki cyuma ngenda kigufitiye. Phone rero ni phone. Ibintu bya phone kabirangize. Iki ni cyo cyuma rero. Ako nshora amatubutse niba utari amatutsi ngira nubwo nta iri hese. Ako ufate buhoro utameneka. Oya wikizunguza cyane ariko. Subikihombe nta n'ibiro nka vene byibuze. Nta n'ibiro byibuze. Nari nzi ko kigira n'ibiro. Mese reka nkubwire ibintu birimo byonyine bisumba ibyo birukeneye. Kurya ukarya ugafigiza inonda yawe. Ni nka resitora kandi icyo cyane nta nubwo wishyura. Va mu magambo amafaranga nanga. Boss ni 120,000 gusa. Ni make 120. Ababazi ni cyiza cyabo. Akufate neza utameneka nyine. Fasha ariko ndifasha wiki. So urukona njye ntazi gufata telefone. Mfa nyine. Akufate neza. Ako mvuga ni 120 kuko 120 ntabwo kuva navuka na papa wanjye cyangwa se rwanjye ntabwo bigeze babikora. Kuko nzi ko bagoraga imirima ingana hegitari 1000. Nagatanga boss wo muri 2020. Nangahe se? Nose boss wari kumanga ngera ku 120,000 nubwo uri no kunsubiza. Ngabanya amafaranga mbana njye mu giciro nawe. Dukumva amafaranga nta. Nose boss basi ngansubiza ko nakubwiye uri kumpa ngahe? Icyatanga rwose. Angahe? Aka boss kazahura no kubindi da. Niba ari 2020 iri kugenda ibigisha. Afika. Anyumviriye imbwa. Ase boss ngandebera banza wirebe. Buri kureba ukireba wagira ni miruwari. Icyuma cyawe nta miruwari yacyakenera. None amafaranga ndagwa ariko kureka. Ase boss naheva mu mikino ureka ibyo sirenga byanyu. Urumva ngahe? Izo ndimi z'umuhanda ngo 1500 ari nkayo so yakora. Fata amafaranga 1500 ngiye nkuhereza amafaranga make. Kada boss twazahura no kubindi da. Sereda. Sawa sawa none narebere kabenye. Twazahura no kubindi ariko. Akase boss undi mva tuvugane. Nase boss nta no kwisura basi nakana gatoya. Boss basi ongeraho n'amacyapa. Pe n'amacyapa nta kuntu nagize. Angahe se? Angahe? Basi ndumi ibyo bihumbi wenda nka 25 basi. Nta kuntu ntaraba ndagize ngewe. Siko kumana yanjye. Banza urebe mbese. Baho urumva ukarya. Icyo nanakubwiye na toilette irimo. Boss ukwiriraho amafoto. Oya nawe nose ndi kwera. Ahubwo ndumva urarayamara by'ibigambo. Ngenda gwa amafaranga 2000. Ase boss ugireka kubingegera bene ako kageni. Tuvuge se ko ufite amafaranga angana gutyo gusa. Yana namakirongeraho basi genda tuzahurira. Basi ngiye kujya 40 gusa. Ngiye kujya amafaranga 40 ubundi ni Ase boss tuvugishije ukuri bw'iyi mifuka yawe irimo ama 2040 gusa. Orega ngiye ndatasubika nakazo kujya gura ibyuma. Yabanyaguhaye. Ubundi nagatangaye. Ikimenye mvuze ngo ni 2040. Njye kugura ibinuza ibibiriti hanyuma icumi bisigara bijya kuza kurya bomba reka nemeze ro nyaguhereza ni kandi bwenge bwawe nyine ngaho ngera nagushaka kugura nawe akada basuva tuvugane gato gacya kanyuma gusa kanyuma na nyuma boss bas ongeraho bas na senkana bas ya 60 abe ni 100 abe 200 ayandi narenza mu gihe cyayo. Ese ko yama cyakoze biragaragara ko umufuka wawe ari vide pe. Ngeze ahangaha do. Reba iminota amaze ahangaha. Nta n'ikintu kizima uri kumbwira. Ako niki ni kizima. Ngaho basi mereza telefone ngende. Singiye se. Ako yama n'ubundi imifuka yawe narangije kuyirungurukamo nubwo ntayireba. Urakomeye? Ndakomeye nari. Uri mwizi nzira se uri gutaha cyangwa ngiye gushaka utwuma ushaka gusa boss natwe ufite. Uri mu kazi se? Ndi mu kazi ngiye. Ugurisha ibyuma cyane rwose. Hari ufite se? Utwuma se? Ibyuma bishaje amabati hano ba boss ndabizi mukunda kugira ibintu byabo bya aluminium bishaje bishaje by'ibyuma. Ibyo uba wicaye hasi. Uba wicaye hasi. Mwese gucuruza ibyuma? Hari ikindi se? Iyo nshaka tuvugana. Uzi nduru se? None se ukorera na hasi? Ngiye nkora nanga burangiye muri quartier nta birenze ariko. Ufite telefone nziza se? Telefone ni yanjye. Narayiguze nyine kugira nanjye njye muri vizo bimeze neza. Uyimaranye igihe kingana iki se? Igihe nyimanye? Ni iminsi mikeya ariko nanjye ndacyayiga ariko. Ndacyayiga. Koresha aho turebe. Ariko usibye ko nyine hano hari akantu nyine ntari kujyamo neza. Hari akantu hano biri. Wanizaho se gato? Utizaho se ukuri? Nizaho gato turebe. Ndahita nyigusubiza. Telefone yanjye nta muntu upfa kuyibona. Nyine usibye ko irimo ibintu byose. Hangane nyine twese kumurebe. Ahubwo njye hari ibintu bitari kujya bicamo neza. Njyewe bambwiye ngo ngiyi telefone ikora ibintu byose. Bambwiye ko iyi telefone ikora ibintu byose. Ibi bamwe n'amaresitora ubu ngubu ushatse kurya nakoresha telefone, ariko uko bisa kose ubundi kubona nawe ifoto yawe yajemo. Niko sha, wigize umutekamutwe biri guteka umutwe w'ubucuruzi kandi uri umujura kabuhariwe sha. Uri igisambo gutya wirirwa ubeshya sha. Ibi bikapu ntabwo byari amafuni. Iyi ntabwo ari radiyo. Iyi ntabwo ari radiyo uvuye kwiga. Iyi ntabwo ari radiyo, ari amafuni ahubwo mvuye kwa mugabo we. Ubundi wowe kuki wuzuye uburyarya sha? Ariko si ubundi wajya iyo telefone ushaka kugira ngo ujye mbura ubuzima n'amagara byose. Nze ndwane na. Wajya iyo telefone njye nkigeze. Nze ndwane na. Mbabara rwose dore ngiyi.